kuhakoreshereza ka anniversaire. Uwuhe mwana? Koko Fisito. Yujuje imyaka ingahe? Yujuje imyaka 10. Harya niwe bucura? Ii. Ehe, yewe burya uranakoze. Nuko ndangije uhita umpamagara, ubwo mama Fisito yari agiye kubareba aho bari bari. Erega ubwo mpita mubeshya ngo ku kazi barampamagaye. Ubwo uriya mugore wawe mbona atoroshye byo. Aha ntabwo biba byoroshye. Ntabwo biba byoroshye, ariko ubwo nanjye mpise mubeshya gutyo kuko wari umpamagaye. Nta kibazo, ubwo biciyemo ukaza. Ndaje rwose. Rero nari mfite nyine n'akabazo. Ntabwo urabizi ko nta kintu njya nguhisha. Ijwi rimeze nk'iry'umugabo wanjye we. Papa Fisita yaje hano gukora iki? Ubu se nsubireyo nkomeze nkora iki koko? Yesu we, bahane ku kazi yaje, bahane ku kazi yaje. Bavuga ngo 50,000 ni ibyo ari kumusaba, ni ibyo ari gukora iki? Yesu we, ubu se nkora iki? Ubu se nkora iki? Ubu se nkomange nsubire mu rugo nkora iki koko? Ariko ngiye gukomanga, ngiye gukomanga. Ni amafaranga angahe? 50,000? Aya mafaranga ko ari menshi. Gerageza ukore iyo bwabaga nkemure ikibazo cyanjye kuko ndaremerewe cyane. None se shusho, ayo mafaranga ni ayo gukoresha icyo ushaka? Umuntu nyine naramugujije. None amereye nabi, kandi nari nagiye mu cyaro nyine kugurayo utuntu, birangira rero ntabwo nahita ndushyira ku isoko. Wowe bikoreye, ahubwo nyuma wenda nazayagura, ariko ubinkoreye. Ah, nta kibazo, reka nze ndayaguha. Urakoze, urakoze, urakoze Nze cyane. ndayaguha rwose. Ntego nicyo mukundira, mba hafi cyane. Ninde se kandi undogoye? Karibu. Ko yirutse? Papa Fisita aha ni ku kazi. Aha ngaho ho gatoya. Wari unyuzeho aha gato. Ii. Isi muraziranye? Baziranye, yaraciye hano, ariko yarambwiye ko agiye mu kazi, nuko yaraje kunsuhuza. Rega none sindi inshuti y'urugo? Nta kibazo, humura rwose, ntutekereze ko hari ikiri hagati yanjye na papa Fisita, ni uko yaranyuze nkaguta gusa. Nta kibazo, ubwo nyine nta kibazo. Nta kibazo pe, mubaze nawe hari icyo mpanga nawe papa Fisito. Oya, ntacyo, nari nyuze aha ngaha ndimo kugenda. Yari ari kugenda gusanze yari agiye. Nta kibazo, nta kibazo nyine. Pesi ndi kureba ya gahunda. Gahunda se? Ubu se gahunda rero nzagusubiza ejo. Mfite ikibazo gikomeye kandi bukemure nimugoroba saa 12, saa 1. Wambabariye wenda ukampaho uduke ko. Do ntago urabona se izi saha burije, banki ziba zafunze. Ubwo urihangana, mu gitondo ndabyukira njye kuyabikuza nyine nyaguhe. Yangana amafaranga yawe rwose, ubu nayabikuza he? We n'icyaha nari nakiye we, ariko ntabwo ndi buryame, ntabwo ndi buryame, aranyica. Aha aho ngo agende we. Ese wambabariye wenda ukampaho dukeya ko hari Ubuse, gahunda mfite. Nari mfite hano 20,000, mbe mbiguhaye. Mbese ikintu ngukundira. 20 urayemera? Mbasha ya. Ntacyo, dore nari nanadufite aha ngaha, ubwo ayandi uzayabona ejo, ejo ariko mu gitondo uzinduke. Ndumva yari na 20 yonyine akira, ubwo ayandi uzaza nyine kuyafata ejo. Sha. Erega nanjye warankoreye ibintu byiza. Urabikora. Warakoze, Imana iguhe umugisha. Oya humura, nanjye se ko wamfashije, uzi ukuntu buriya nari nyakeneye, nari nyakeneye cyane. Sha warakoze. Ntabwo wicara se? Sha nyine pe, reka ntahe. Ubwo wanze no kwicara mbese? Sha reka nihute, mfite akantu ndi bukore nimugoroba katanyoroheye. Ntacyo, ugende kangwerekeze, ariko warankoreye pe. Sha nanjye wankoreye. Yego, ni byiza reka, inshuti nicyo ziberaho. Sawa rero, usanze hari n'ibindi nawe ngiyemo. Sawa, ugenda ukora ako kantu nyine, ubwo mu gitondo uzinduke, ejo nka saa 5 nzaba naje. Okay. Sawa, uramuye. Sawa. Kandi warakoze. Eh. Have you ever been in sorrow? Nzi neza ko igisubizo ari yego. From now on, ubyibagirwe. I had much love, but I didn't know who deserves it. Baby boy, you're my last choice.